myaka yo itegeko rya gihe mu mwaka wa 2011 i bodi yariho niyo ya mbere yatangiranye n'urugaga ntabwo rero ni ikintu cyoroha gutangira ibintu ukabivana ibintu bitari biriho ukabihanga ugatangirana nabyo ngira ngo n'ibyo bakoze ni byinshi nkabashima n'uko bacisha bugufi bakiyoroshya bakatubwira ko hari ibyo batagezeho ntabwo mwagombaga kubigeraho byose ibyo mwagezeho murabishimirwa kandi n'ababasimbuye ubu bafite aho bahera bafite aho bakomereza bakaba kunoza ibyo mwari mwarakoze ari ugutangira n'ibyo mutari mwakabonye umwanya wo gutangira cyangwa se uburyo ibyo mwakoze birahagije kugira ngo abandi babone aho bakomereza abatowe batangiye inshingano zabo uyu munsi twakurikiye ibikorwa by'urugaga nibyo hari byinshi byari bimaze gukorwa hari n'ibindi bisigaye ariko ndagira ngo mbabwire ko natwe na minisiteri y'ibidukikije n'izindi nzego za leta dukorana tuzi neza ko hari byinshi tugomba gukora kugira ngo urugaga turuhe imbaraga kandi rugere ku nshingano turutezeho icyo tubatezeho rero ni ubunyamwuga mu bijyanye no kugena agaciro k'imitungo itimukanwa nk'uko byavuzwe hari igice kimwe usanga kitanakomeye cyane kijyanye wenda tuvuge n'inyubako kuko bifite ibyo bishingiraho bifatika abantu bashobora kumvikanaho ariko ikijyanye n'igice cy'ubutaka turacyabona natwe ko hari byinshi bigomba gukorwa kandi turabizeza ko tuzabifatanya kandi tuzabigeraho vuba ubundi rero ngarutse ku nshingano z'abagize board ubundi abantu bajya muri iyi myanya baturiwe imyanya kugira ngo bagire serivisi baha abagize urugaga nkuru ni ko mbyumva iyo bemeye inshingano nk'izi rero bivuga kwitanga mu bwitange tubatezeho kandi muba mwabahisemo kubera ko mufite ibyo mubashima ndagira ngo rero muri ubwo bwitange nsabe abagize urugaga ko tutarushya tutaravuna abantu baba bemeye kwakira inshingano ziremereye nk'izi tugomba kubafasha tugomba kuborohereza inshingano kugira ngo urugaga rwacu turuheshe agaciro hirya yo guhesha urugaga agaciro ni no kugahesha uyu mwuga wanyu w'abagena agaciro nta wundi muntu uzabahesha agaciro nta wundi muntu uzahesha agaciro uyu mwuga wanyu n'uru rugaga rwanyu usibye mwebwe ubwanyu ba nyirarwo turabasaba rero ko bavuze ibibazo byabayeho mu minsi ishize turifuza ko babisiga inyuma mubisige inyuma mufatanye ntabwo nzi izindi nyungu zindi uwo ari we wese kuri mwebwe yaba agamije usibye guhesha agaciro umwuga wanyu kugira ngo ukorwe mu buryo bunoze ufashe n'izindi nzego zikenera serivisi zanyu kugira ngo bigende neza nagira ngo rero ibyo bizasigara inyuma bavuze kugarura bamwe mu murongo muzabikore natwe ndimo ngombwa muzatubwire tubafashe ariko abazaganira na none bazabakereza kuko ngira ngo urugaga rufite uburyo rukora rufite amategeko rugenderaho rufite ibigendana na birebana na disipurine abazakunda tuzabagarure tunajyane rwose tubasubize mu murongo abazaganirana na bo ubwo ngubwo amategeko ngengamikorere n'ibindi bizakoreshwa icyo byashyirweho ndizera ko tutazagera aho ngaho
abandi nagira ngo nsabe ko badufasha urugaga rukorana n'inzego zitandukanye babuze amabanki babuze inzego za leta mu bijyanye n'ibikorwa byo kwimura abantu expropriation nagira ngo izo nzego zose zisabe ko twafatanya hari ibyo tugomba gukemura ariko dufatanyije ntabwo ndi bujye muri details z'ibyo nshaka kuvuga aha ngaha kuko hari bamaze gutorwa tuzabiganira hari na regulatory council tuzafatanya tuganire ariko uyu mwuga tuwuzanemo ikintu cyo transparency habe ibintu bya kinyamwuga bifunguye umuntu wese ashobora kureba akabyumva ariko tubikore ku nyungu z'urugaga ku nyungu zabo duha serivisi dufatanyije n'abafatanyabikorwa batandukanye nibiba ngombwa abantu bahure twicare tubiganireho ariko tubishyire ku murongo kandi uwo murongo abe ariho tugenderaho twese nagira ngo nanabizeze ko hari muri regulatory council hari imyanya itari ifite abantu twatangiye kuvugana n'inzego zibishinzwe kugira ngo bagomba gusimburwa basimburwe harimo n'uhagarariye minisiteri y'ibidukikije cyangwa se n'ikigo kirebana n'iby'ubutaka nabyo twarabiteganyije bizakorwa vuba abo bazasimburwa kugira ngo na regulatory council ibe yuzuye ibashe gukora kurangiza inshingano zayo nagira ngo rero mu gusoza nongere mbashimire mwese bizeze ubufatanye kandi twese ndibwira ko dufite inyungu mu kunoza uyu mwuga kugira ngo tuwuheshe agaciro kandi n'icyo izindi nzego zose zitandukanye n'abaturage muri rusange badutezeho tubashe kukigeraho nagira ngo rero mbizeze ubufatanye ndetse mu gihe cya vuba rwose ibodi yatowe tuzahure tuganire ku bibazo bimwe byavuzwe bikiri mu nzira bikeneye n'ubufasha wenda bw'inzego za leta ariko